kwigwa ukuranira rero cyo gutangira ikiganiro ministre w'amahanga n'ibigirano n'amakuru ministre arabanza abagezeho ijambo ry'ibanze hanyuma tuze kwakira ibibazo mu ndimi dukoresha ngamucyuba. Murakoze nagirango maze gushimirwa mwitabiriye ubutumire muri iki kiganiro tugiye kugirana n'abanyamakuru. Nicyo kiganiro cya mbere cy'uyu mwaka, bikaba byumvikana ko ahanini tuganira ku bikorwa byagezweho igice cya nyuma cy'umwaka ushize, ariko tukagira n'icyo tuvuga ku bibazo biriho, tukavuga no ku bikorwa biteganyije mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka, ndetse n'ibindi binini bishobora kuba bizava mu gihugu cyacu cyangwa se rero n'igihugu cyacu, ariko bishobora kuba byanaba inyuma y'igihembwe cya mbere. Nk'uko mubizi rero, uyu mwaka ushize by'umwihariko mu gihembwe cya nyuma mu Rwanda twagize ibikorwa byinshi birimo inama mpuzamahanga twakiriye, birimo inama mpuzamahanga yarebanaga n'uburinganire bw'abagore n'abagabo, Global Gender Summit yateraniye mu Rwanda, ikaba yitabiriwe n'abashyitsi batandukanye barimo by'umwihariko na President wa Mozambique. Twagize kandi n'inama mpuzamahanga kuri SIDA n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina muri Afurika. Iyo nama yari inama nini yagize twagize abashyitsi barenze ibihumbi bitanu muri iyo nama yonyine. Mu by'ukuri iyi nama niyo na President Philippe Nyusi wa Mozambique yitabiriye, ndetse n'abashakanye n'abakuru b'ibihugu bageze kuri batanu. Iyi niyo nama igiye SIDA niyo Perezida wa Mozambique yitabiriye. Twagize kandi n'indi nama nayo nini yitwa Pusi Ideas Festival, nayo yitabiriwe n'abayobozi b'ibihugu barimo Perezida Felix Tshisekedi wa DRC ndetse na Perezida mukuru wa African Union Commission Musa Faki Mahamat yari yitabiriye n'abandi batandukanye b'abayobozi ku rwego rwa Afurika. Nizi twagize igikorwa mpuzamahanga kijyanye no kurwanya ruswa, igikorwa cyari kiyobowe cyangwa se umushyitsi mukuru twari dufite muri icyo gikorwa ni umuyobozi wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, niwe ni Qatar mu by'ukuri itegura kiriya gikorwa. Icyo gikorwa nicyo cyarabaye cyaritabiriwe kandi cyagenze neza, kandi nkabona kwibutsa ko no kugira ngo twakire inama nk'iriya gikorwa kiriya, twakwibutsa ko mu Rwanda ari igihugu kizwi mu bijyanye no kurwanya ruswa, kikaba gihora kiza mu myanya y'imbere mu bijyanye n'ibikorwa byo kurwanya ruswa. Icyo rero nacyo ni igikorwa mpuzamahanga twakiriye. Ikindi bitarebana n'inama mpuzamahanga, twagize inama y'igihugu y'umushyikirano nk'uko bisanzwe buri mwaka. Ibi byose akaba ari ibikorwa byagenze neza, kandi ariko tukaba dufite n'ibindi biteganyijwe mu gihe cya vuba. Hari inama y'ishoramari ihuza Afurika n'igihugu cy'Ubwongereza izabera London mu kwezi kwa mbere. Hari inama z'umuryango wa Afurika zunze ubumwe African Union Summit izaba mu kwezi kwa kabiri. Dufite n'inama y'umuryango wa Afurika y'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba East African Community Summit, nayo turateganya ko yaba mu mpera z'ukwezi kwa kabiri, bose ko u Rwanda muri iki gihe nibwo ruyoboye uyu muryango. Muri iyo nama rero niho tuzahererekanya, noneho Kenya akaba ariyo iyobora
uyu muryango ariko ngana kandi ko mu kwezi kwa 2011 kwezi kugushyingo habaye inama y'abaminisitiri y'uwo muryango w'ibihugu bya Afurika y'Iburasirazuba ndetse haba n'inama ijyanye n'ishoramari n'ubucuruzi muri uyu muryango. Ibindi bikorwa bitandukanye biteganyijwe mu mwaka uri imbere navuga inama ya Commonwealth izabera mu gihugu cyacu muri ukwezi kwa gatandatu. Ni inama nini ihuza ibihugu byose bigize uriya muryango wa Commonwealth mu bihugu 53. Akaba rero ari inama nini twatangiye yo kwitegura tukaba tuzajya n'umwihariko wo kugira icyo tubivugaho ku buryo tuvuga ku biyo bihariye ariko hari ibikorwa bya siporo za filime turi i Rwanda tumenyereye isiganwa ry'amagare, hari imikino muzi ya basketball yabereye mu Rwanda. Ibyo na byo ni ibikorwa bizakomeza kandi icyiciro cya nyuma cy'irushanwa rya basketball kizagera mu Rwanda nanone mu kwezi kwa gatatu umwaka w'2020. Ibyo byose ibyo ni bimwe mu bikorwa by'ingenzi byabaye mu gihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize. Abantu bababwiye bimwe mu bikorwa biteganyijwe muri uyu mwaka uri imbere, ari ibizabera hano mu Rwanda cyangwa se ari ibizabera n'ahandi ariko u Rwanda ruzitabira. Hari n'inama y'ishoramari mu bihugu by'ibiyaga bigari nayo izabera mu Rwanda mu gihembwe cya mbere cy'umwaka utangiye. Ibyo byose ni ibikorwa binini kandi bifite akamaro ariko iterambere ry'igihugu cyacu ari no mu bijyanye no mu bantu b'ibindi bihugu. Ibyo byose ni uburyo tugomba kwakira turabyitegura, izi nama tukazitegura n'ibikorwa bitandukanye. Ibyo tugomba kuzagira n'uruhare bizabera ahandi nabyo twatangiye kubyitegura kugira ngo tuzatangemo umusanzu wacu. Ikindi nashaka kubabwiraho ni ibijyanye n'umubano mu bihugu duturanye. Ngira muzi ko maze iminsi hari ibibazo bivugwa hagati y'u Rwanda na Uganda, ibibazo by'abaturage b'u Rwanda bagiye bafatwa bagafungwa ku buryo mu by'ukuri binyuranyije n'amategeko kuko ntacyo babaga baregwa, usibye gusa kuvuga ko babaga bari mu bikorwa by'ubutasi ariko nta nubwo byigeze bigaragazwa ngo byari bane. Habaye rero amasezerano ya Rwanda aho igihugu cya Angola, igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byahuje Rwanda na Uganda. Hari amasezerano yasinywe yagombaga gushyirwa mu bikorwa kuva mu nama zitandukanye, imwe yabaye mu Rwanda indi ibera Kampala. Ariko iyabereye Kampala yiruka ngira ngo murabizi ko ntacyo yagezeho, inama ntacyo yagezeho kubera ko impande zombi zitashoboye kugira icyo zigaragaza cyerekana intambwe yaba yaratewe mu gushyira mu bikorwa by'amasezerano. Ibyo ni ko byagenze ariko muzima ko ku itariki ya 29 z'ukwezi gushize, ukwezi k'Ukuboza, hari intumwa yihariye perezidenti wa Uganda yohereje abiyereza mugenzi we mu Rwanda, izana ubutumwa mu by'ukuri butanga icyizere ko ibibazo bishobora kuba bigiye gukemuka. Hagati aho ngaho mwanamenye ko hari abanyarwanda 9 bari bafungiye muri Uganda bari kure, tubwira ko bari mu nzira baza, tukaba twizera ko ari intangiriro yo gushyira mu bikorwa y'amasezerano ya Rwanda kugira ngo ikibazo gikemuke burundu. Aya masezerano ya Rwanda ntabwo ari ay'abanyarwanda 9 gusa, ahubwo kuri porogaramu n'abanyarwanda bose bagiye bafatirwa muri Uganda ni benshi na barenze 100. Abo bose twizera ko ubwo cyatangiye n'ibindi bigiye gukurikiraho bakarekurwa. Ikindi kandi hari n'ibikorwa bitandukanye by'abakorera Uganda bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibyo nabyo mu masezerano ko nabyo byagomba guhagarara.
ibyo byose twizera ko bigiye gukurikirana bigakemuka. Natwe ku ruhande rwacu nk'u Rwanda tukaba twiteguye mu gukora ibitureba, kuko byose nibara kujya mu bubi tukabona ko abantu bayikuye, tukamenya ko nta munyarwanda ugihohoterwa mu gihe hariya cyangwa se yagiyeyo. Birumvikana ko ibyerekeranye n'urujya n'uruza rw'abantu hagati y'u Rwanda n'u Rwanda bizaba byoroshye, bizazongera bigende neza. Ndetse twiteguye no kuba twamenyesha abanyarwanda icyo gihe ko nta mpungenge zo kuba bagiye muri kiriya gihugu nk'uko byahoze mbere yabereye ibibazo. Ibyo byose bizakubona none bishingiye kuba tubona neza ko ibibazo bigenda bikemuka, ko abantu bakomeje kurekurwa. Kandi turavugana na Uganda nanone kugira ngo ibyo byose tumenye ko hari gahunda yo kubirangiza, hanyuma natwe dukore ibitureba tubashe kuba ibyo dushingiraho kugira ngo tubwire abanyarwanda ko nta mpungenge zihari, noneho bashobora kwisanzura bakagenda Uganda nk'uko bagenda bahagenda. Ibi byabaye byo ku bikorwa by'abanyarwanda icyenda ni intambwe nziza dushima, ariko ntabwo ikibazo cyarangiye. Twibuka ko ikibazo cyatangiye kugira gikemuka, dutegereje ibindi bikorwa bizakurikiraho kugira ngo natwe tubone icyo dushingiraho tubwire abanyarwanda ko nta mpungenge tugifite z'uko bashobora kwambuka bajya muri kiriya gihugu. Icyo nashaka kugaruka kuri ibi ngibi hari ibijya bivuga ngo twafunze umupaka. Mu by'ukuri icyakozwe ni ukumenyesha abanyarwanda ko hari impungenge z'uko bagiye muri kiriya gihugu bahohoterwa uko bari kubyara bimeze. Twabagiraga inama y'uko badakwiye kujyayo kugira ngo badahohoterwa. Ibyo rero nibyo tuzakora mu gihe tuzatubona ko izo mpungenge zavuyeho, tuzabitangariza abanyarwanda. Naho ubundi gufunga umupaka waba yafunze umupaka uwo ari we wese ni wowe yatangiye guhohotera abo bamaze bagiyeyo kandi ugiye mu buryo buzwi. Ibyo ngibyo rero nagira ngo mbikomeho, nta mupaka mwiza ufungwa. Twagira inama abanyarwanda kugira ngo bagire umutekano wabo be kugira ibibazo bagira mu gihe bagiye muri kiriya gihugu, kandi twe ndetse ntidushingiraho tuzabona ibindi dushingiraho bizatuma noneho tubamenyesha ko nta kibazo. Ku bijyanye n'umubare w'abantu n'u Burundi, numvise mu minsi ishize ko twagiye duhura n'ibirego hirya no hino by'u Burundi bivuga ko twabateye, ariko ntabwo ari byo. Ntabwo baramaze gutera u Burundi, kandi n'ababivuga nta kimenyetso na kimwe bigeze berekana. Nkaba nabibutsa ko ahubwo ku ruhande rwacu hari ibikorwa by'iterabwoba byagiye biba mu gihugu cyacu mu bihe bitandukanye, kandi bikagaragara ko ababikoze ari abantu bari baturutse i Burundi cyangwa se bahugiye nyuma yo gukora ibyo bikorwa mu gihe ingabo zacu zabarwanyaga. Tukaba dufite n'abafashwe muri ibyo bikorwa bafunze kandi batanga ubuhamya bwose bw'uko uburyo u Burundi bwabafashije mu gutegura ibikorwa byabo no kubishyira mu bikorwa. Ibi birego rero bimaze iminsi tungurana byaha rwose tugiye mu nama, ariko turabisobanura. Ntabwo ari ukuvuga gusa ngo Rwanda rwarateye, hagomba n'ibimenyetso, hagomba no kubyerekana. Naho ubundi ibibazo byose bibaye muri kiriya gihugu byose kuba byakwitira u Rwanda ntabwo ari byo. Twebwe dufite ibyo dushingiraho, kuko dufite abantu twafashe badisobanura, dufite ibitero byabaye mu bihe bitandukanye, byose birahari. Ariko kubirana n'umwana wacu ubundi ntacyahindutse. Twebwe igihugu twifuza kubana neza n'ibihugu duturanye, twifuza kubana mu mahoro, ndetse twifuza no kuba twakora ibikorwa by'ubutwererane n'u Burundi ni kimwe. Twizera ko nabwo igihe kizagera bakabyumva tukajya muri uwo murongo. Ariko nashaka gusobanura ko nta bikorwa
yote ubundi bishyize ko biturutse ku butaka bw'u Rwanda ku birebana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo umubano ni mwiza nahoze mvuga ko bakuru b'ibihugu baragenderana Perezidansi Tshisekedi yamaze kuza hano inshuro zirenze ebyiri perezida wacu nawe yigeze kujya muri Kongo muri iyi minsi harimo cyane by'umwihariko ibikorwa by'ingabo za Kongo zo byo guhashya udutsiko tw'inyeshyamba zakorerwa mu burasirazuba bwa Kongo nyinshi muri zo muri utwo dutsiko twinshi muri two twari turi bw'abanyarwanda kandi bagamije no guhungabanya umutekano w'u Rwanda ingabo rero za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zakoze ibikorwa byiza zishe benshi muri aho harimo n'abayobozi mu two dutsiko kandi hari n'abanyarwanda bamaze gutahuka bari bagize cyane imiryango y'abo ngabo babaga muri turiya dutsiko twabashaga guhungabanya umutekano w'u Rwanda ubu tumaze kwakira abantu bageze kuri 119 bakomoka mu miryango y'abariya barwanyi bagiye bicirwa muri Kongo cyangwa se bagafatwa bakoherezwa mu Rwanda abo bari mu nkambi y'urushishi imibereho yabo ariko kandi bakanakorerwa gahunda yo kugira ngo bazabashe gusanga abandi banyarwanda babashe kugira ubushobozi bwo kwibeshaho ariko bamaze kwigishwa n'ubwo abantu babaye muri ayo mashyamba n'inyigisho mbi zigamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda ingengabitekerezo ya Jenoside n'ibindi ni abantu n'ubundi asanga gahunda yihariye yo kwigisha bibaye kugira ngo babasobanurire na gahunda y'igihugu kirimo aho bigeze nibajya iwabo bakomoka bazabashe gukomeza agenda abandi banyarwanda gushyira mu bikorwa gahunda z'igihugu muri ibyo bikorwa byo mu burasirazuba bwa Kongo hari abagore bagiye kuri 362 nabo bagaruye mu Rwanda nabo bafite gahunda yabo kugira ngo bigishwe hanyuma bazasubire mu buzima busanzwe cyangwa se mu buryo butandukanye niba basubira iwabo aho bakomoka niba hari abakurikirana ibijyanye n'ibi byose bigomba gukorwa kandi hari inzego zibishinzwe niyo gahunda iriho birakorwa ikindi navuga ni impunzi twakiriye zituruka muri Libya kugeza uyu munsi tumaze kwakira abantu bagera kuri 336 bavuye muri bagiye bari muri nkambi zo muri Libya ariko bari baragiye baturuka mu bihugu bitandukanye bya Afurika bafite gahunda yo kwambuka bajya ku mugabane w'i Burayi abo baragiye mu byiciro bitandukanye nabo bafite uburyo bagenewe bakirwa iyo gahunda nayo iracyakomeza ngira ngo muri rusange ntabwo ibyo ariko mu bikorwa nayo rero hari bimwe ngira ngo umuntu yagarukaho mu byo twishimira twabishimira n'uburyo ubukungu bw'igihugu bwazamutse mu mezi ashize muri iki gihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize ubukungu bw'igihugu bwazamutse 14.9% ni ikintu gishimishije ibyo bikaba byaraturutse by'umwihariko muri muri za serivisi ndetse no muri sekitari y'ubwubatsi ibyo ubukungu bwagenze neza ikindi navuga mu buryo bw'ibikorwa remezo nakwibutsa ko muri icyo gihembwe ariko twatashye ku Kigali Arena iriya nyubako ikorerwamo imikino twatashye kandi na Carnegie Mellon University
Ibyo akaba ari ibikorwa bizagira uruhare rukomeye mu guteza imbere siporo, uburezi ndetse n'umuco. Ibyo byose ni ibikorwa twakwishimira kandi byagizemo uruhare mu izamuka ry'ubukungu navugaga. Andi makuru umuntu yavugaho nyamuna ababwira ko twishimira ko mu gihugu cy'Ububiligi habaye urubanza rwitwa Fabien Ndetse kugize uruhare rukomeye muri Jenoside hano mu Rwanda, akaba yarakatiwe n'inkiko zo mu Bubiligi imyaka 25 y'igifungo. Tukaba rero dushima ibihugu bikomeza kugira uruhare mu gukurikirana abakoze Jenoside, bakabakurikirana bagakatirwa cyangwa se bakabarohereza mu Rwanda bagacibwa imanza. Ibi numva muri rusange ari byo bikorwa bigaragara byaranze igihembwe cya nyuma cy'umwaka ushize, ndetse nkaba nababwira ku bindi biteganyijwe haba mu gihembwe cya mbere cy'umwaka ndetse n'ibindi bikorwa twavuga binini bizaba nyuma, ariko igihembwe cyacu kizagiramo uruhare. Ibyo rero numva ari byo nyirango twaheraho, tukabaha n'umwanya namwe mukaba mwagira ibyo mubaza bishingiye ku byo navuze cyangwa se ibindi, hanyuma tukaganira kugira ngo dutangire uyu mwaka tuzi uko igihugu gihagaze kandi tuzi n'ibikorwa bitagenje kugera aha ngaha. Nibwira ko muzagira uruhare n'itangazamakuru mu buryo bwo kubimenyekanisha, ariko no mu buryo bwo kubimenya n'ubwanyu kugira ngo bibagire n'uruhare rusesuye. Ni byiza ko muba mu ba mbere mu kubimenyeshwa. Murakoze. Murakoze. Turakira ikibazo kimwe kimwe ku munyamakuru, umunyamakuru ari kuvuga izina ry'itangazamakuru akorera, hanyuma abaze ikibazo. Turahera muri kino gihari. Murakoze. Nyakubahwa. Nitwa Jean de Dieu Kamijabo, nkorera TV One na Radio One. Ndashaka ko mugira icyo muvuga kuri bamwe mu banyapolitiki bo muri Congo ndetse n'abantu batangiye kwiyongeraho na bamwe mu bagize Kiliziya Gatolika basaba ko kugira ngo umutekano uboneke mu burasirazuba bwa Congo ari uko kiriya gihugu cyagaba intambara ku Rwanda, bakaba barwomeka bo kuri Congo. Hanyuma muratubwire niba izi mpunzi zaturutse mu gihugu cya Libya, hari ibihugu byari byaremewe kuzakira byo ku mugabane w'Uburayi, niba hari icyiciro cy'ababa batangiye kujya muri ibyo bihugu. Murakoze. Abanyarwanda icyenda nari bimaze kutubwira, Minisitiri Sankutesa yavuze ko ibikorwa ryabo rijyanye n'ubutumwa Intumwa ya Uganda yazanye kugeza u Rwanda. Twifuza kumenya ubwo butumwa mwatubwiye bitanga icyizere mu by'ukuri ni igice cyari kirimo. Ikindi cya kabiri, muri iyi minsi ku isi muri rusange hari ibibazo bitandukanye by'umutekano biturutse kuri ku mujenerali w'umwira biturutse kuri kwicwa na Leta Zunze za Amerika, hanyuma ibihugu bitandukanye byakunze kubona byagiye bimurira Abanyamerika aho biri hatandukanye ku isi, umutekano ushobora kuba ku bibazo ushobora guhura na byo by'umutekano nk'Abanyamerika bari mu Rwanda. Ni iki mubwiye? Murakoze. Bonjour Monsieur le Ministre, je suis Laure Poulard de RFI. Je voudrais, si possible, vous entendre sur le plan en français. Je suis désolée, je ne vais pas vous demander de vous répéter. Donc, premièrement, il y a eu plusieurs voix en RDC, dans l'opposition et dans l'Église, qui ont parlé ces dernières semaines d'un plan de balkanisation, même d'une invasion de populations des pays voisins. Donc, le Rwanda est pointé du doigt. Donc voilà, d'abord, quelle est votre réaction à ça et est-ce que ça peut mettre en péril les relations qui ont l'air d'être bonnes en ce moment entre le Rwanda et la RDC? Et ensuite, très vite si possible, quelle est votre stratégie pour la normalisation des relations avec le Rwanda, en tout cas pour l'apaisement? Merci beaucoup. Je vais d'abord répondre à la question de la journaliste RFI. En ce qui concerne les déclarations des politiciens et des hommes d'église, de certains hommes d'église de la République démocratique du Congo sur un plan de balkanisation de la RDC, je dirais tout simplement que c'est des propos irresponsables et infondés. Et parler d'un plan de balkanisation,
ne sait pas, il ne donne aucun détail sur son plan. Et je pense que c'est une obsession, mais c'est une obsession dangereuse dans la mesure où il s'agit de créer un certain malaise entre les deux pays. Et c'est une attitude de certains politiciens, mais aussi des hommes d'église qui font un peu dans la politique, qui pensent que pour être populaire, il faut diaboliser le Rwanda et il faut dire aux Congolais qu'il y a un complot du Rwanda contre la République démocratique du Congo. Mais ces déclarations n'ont cité aucune source, n'ont donné aucune précision. Et j'ai même entendu qu'il y avait des populations qui étaient en train de s'implanter dans l'Est démocratique du Congo. Ils ne disent pas où, ils ne disent pas combien. Je dis tout simplement que c'est des propos irresponsables et infondés. Mais je ne crois pas que ces propos sont de nature à compromettre les bonnes relations qui existent entre la République démocratique du Congo et le Rwanda, parce que ce sont des relations d'État à État. Et un politicien ou un homme d'église qui passe par ici, qui déclare ceci, et un autre qui répète la même chose, ça c'est pas de nature à compromettre les bonnes relations qui existent. Et cette question-là, on les discute au niveau des États. Nous apprécions ce que la République démocratique du Congo a fait ces derniers mois, à travers l'opération contre les groupes armés, qui s'est dans l'Est de la République démocratique du Congo. C'est bon pour le Congo, c'est bon pour toute la région, et c'est bon spécialement pour le Rwanda, parce que ces groupes armés, la plupart d'entre eux, mener des activités terroristes contre le Rwanda, voulait déstabiliser la région, mais surtout le Rwanda. Donc, nous notons cet aspect positif des relations entre les États, sinon les propos des politiciens qui n'ont aucune idéologie et qui ne rêvent que à déstabiliser la région. Je pense qu'il y en aura aujourd'hui, il y en aura demain. Et l'essentiel, c'est qu'ils n'ont pas les moyens, ils n'ont aucun moyen pour compromettre les bonnes relations qui existent. Nous continuons à démentir tout ce qu'ils disent, mais il n'y a aucun problème. Tu vas venir comme tu viens, comme toi, Mouzito, mon cardinal, moi, toi, Bongo, Kaku, Riga, Oulek. Je suis un peu plus de temps. Nagira nenda kuvuga ibyo bivuga barabivuga gusa hari gahunda ntabwo bakubwira imikoro ayo bayikorera ntibakubwira abo baturage bavuga bashobora kuba bagenda kwituza hariya bariho naho batuye hariho n'ikindi gusa ariko bavuga ko ari ibintu ntabwo ari ubwa mbere bene ibibazo bibaho hashyize igihe hariya abanyapolitiki bamwe muri Kongo batekereza ko kugira ngo abaturage babo babemere ari uko bagomba kuvuga nabi u Rwanda bakamutuka bakababwira ko igihugu cyabo abanyarwanda birimo kugitwara cyangwa se kugikataho ibice ni ibintu bimaze igihe ariko bidafite ishingiro bidafite ireme ariko niko bamenya uko bitekereza ntabwo ibingibi bavuga ari ibintu bishobora guhungabanya umubano hagati y'u Rwanda na Kongo. Icyo nshinga muri iyi minsi by'umwihariko n'umubano mwiza ufitanye ni umubano mwiza ufitanye muzi ko indege Rwanda yatangiye kujyayo ikorerayo kandi ikora neza muzi ko hamaze iminsi ibikorwa byo kurwanya iriya mitwe yitwaza intwaro yakoraga muri Congo nyinshi muri yo yerekeye gahunda zo guhungabanya u Rwanda
inshi bararashwe abandi barafashwe boherezwa mu Rwanda kandi ni ibintu bigaragaza ko bizagira bizagira akamaro cyane ku mibanire y'ibihugu byombi ndetse no mu mikoranire n'ubutwererane n'urujya n'uruza rw'abantu bizakumira imitwe yabitwaje intwaro yarabamwe mu nzira bifite akamaro. Ibyo nibyo bintu bikomeye tugomba kureba mu birebana n'umubano wacu na kiriya gihugu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'abo banyapolitiki cyangwa se biyitabo n'abandi b'abayobozi mu nzego zitandukanye byaba ari amadini bavuga ibyo babonye biriya ntabwo bizabura kandi n'igihe kizerekana ko ntabyo bishimye ariko natwe n'abandi bose muzi ko n'ubundi turabanyomoza namwe mukwiye kubigiramo n'uruhare muzi neza ko nta kintu ntakamara nk'ibi gishoboka n'umubiri tugeze gutekereza ko hari igihugu gishobora kugera kikomora icyo kimwe ku kindi kikacyomekaho n'ibintu bibije usibye ko nta na gahunda yabyo yigeze ibaho muri aka gace dukoramo ibyo byose dukorewe n'u Rwanda nta gahunda nk'iyo byigeze ibaho. Ku birebana na ziriya mpunzi zavuye muri Libya twebwe twarazagiye tuzishyiraho zishobora kubona ibyangombwa by'ibanze kugira ngo babashe kubaho kandi babeho mu mutekano ariko hari gahunda yindi y'ibindi bihugu bigenda byemera ko bizagenda bifatamo bamwe na bamwe. Iyo gahunda irakomeza ntabwo bazagendera rimwe ariko ntekereza ko nta n'abari batangira kugenda ariko hari bimwe byagaragaje ko hari abo bizagenda bitwara ibyo nabyo birakomeje mu miryango mpuzamahanga n'ibyo bihugu byiteguye kubakira kuko buri cyose kiba kimaze kibatwara abangahe bageze batera ibiki byose ibyo ngibyo nabyo birakurikiranwa. Mu kiganiro n'umunyamakuru minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Uganda yageze mu gitondo yavuga kuri bane b'abanyarwanda icyenda boherejwe bayikuye bakoherezwa mu Rwanda kandi bashyize mu bikorwa magana ibijyanye n'ubutumwa biriya ntumwa perezida Museveni yari yohereje mugenzi we. Mu by'ukuri ibyari muri ubwo butumwa byabananditswe na n'uwari wohereje ntumwa yarabyiyandikiye binyuze kuri Twitter bwari ubutumwa bujyanye no kureba uburyo ibibazo bimaze iminsi mu hagati y'u Rwanda na Uganda byarangira. Yaravuga ati rwose turashaka ko birangira turabyiteguye kandi twasanze no ku ruhande rw'u Rwanda babyiteguye ko twarageze ibibazo. Nibyo yongera ngo byatangiye gushyirwa mu bikorwa ariko abandi icyenda haracyari abandi bafunze turibwira ko nabo baza kurekurwa hanyuma n'ibindi ku masezerano ya Rwanda nabyo bigashyirwa mu bikorwa nk'uko nari nabisobanuye mbere. Ubundi ubutumwa rero bwavuga kuvuga ko Uganda yiteguye kurangiza ibibazo guma abantu mu Rwanda na Uganda ugasubira mu buryo. Ibyerekeranye na Uganda na ibyo dukora byose utwererane rwose bwubakira ku mubano mwiza dufitanye n'amahanga. Umusaruro ku birebana n'abanyamahanga ushingiye kuri icyerekezo makumyabiri makumyabiri iyo tubishobora no kumenya umwihariko tukabyerekana mu buryo bw'imibare ariko umusaruro uri mwiza cyane kuko November 2019 summit was postponed. It was not because there were issues between partner states. It was because one partner state had requested that our summit be postponed, but it was not due to any kind of misunderstandings between member states. So there is no doubt that the summit will take place, and we should not be concerned about that summit not taking place. Visa za South Africa ni ibibazo byagiye biganirwaho ariko umubano hagati y'u Rwanda na South Africa wagiye utera imbere muzi ko South Africa yashyizeho undi mbendari mu Rwanda ndetse n'abadiplomate bandi kandi kiriya kibazo cyakomeje kuganirwaho
kwibwa ko mu gihe cya vuba kizabonerwa umwanzuro ntacyasubiye inyuma nta n'icyananiranye kuko igihe nikigera twibwira ko atari kera kirakiko kizakemuka icyemezo cy'uko nta munsi zahungiye South Africa zizajya zizemera gukorerwa ibikorwa bya politike ni icyemezo cyiza ahubwo cyaratinze ubundi ntabwo impunzi zihungira hanze zigakorerwa na politiki ubundi ntabwo byari bikwiye kuba bikorwa by'umwihariko ibikorwa bigamije guhungabanya umutekano w'ibihugu izo mpunzi ziba zikomokamo ubundi ko byari bikwiye kuba bimeze ariko ubundi kuba South Africa yarafashe kiriya cyemezo ni byiza ku Rwanda kubera bamwe mu bahugiye kuko bari mu bikorwa bitari bya politiki gusa ahubwo harimo n'ibikorwa byo guhungabanya umutekano w'aka karere by'umwihariko mu Rwanda harimo n'ibikorwa by'iterabwoba byagiye bikorwa n'udutsiko tw'abantu bayobowe n'abamuri aho ngaho abanyarwanda bahungiye South Africa twebwe rero ni icyemezo cyiza cyaratinze ariko kiziye turagishima Rwanda Day mu Rwanda no ku muri Afurika mu Rwanda ho ntabwo tuyikeneye tuzihoramo Rwanda Day zirategurwa zikajya hirya no hino ndetse na Rwanda Day yigeze gutegurwa kuri Abira Dakar hanyuma ku mpamvu zinyuranye yigizweyo ubwo nabyo tuzategura hari igihe azaba Rwanda Day mu gihugu kimwe cya Afurika tuzaba twumvikanyeho nashaka kugaruka gato kuri ziriya z'impunzi zaturutse muri Libya niyo byiteguye kuzakira igihugu cya Norway cyavuze ko gishobora cyiteguye kubaza cyangwa kwakira abagize kuri 500 kandi na Sweden mu kwezi gushize kwa Ukuboza 2019 yakiriye barindwi ntibamaze kugenda abandi baracyategereje ariko Sweden Norway yemeye ko ushobora gutwaramo 500 Minisita mutwemere tugafata icyiciro cya nyuma cy'ibibazo bitatu imbere kuri ruhande murakoze ni kwa minisita ni kwa sisi kuri mwana kashe ko mwashatseho ko abantu imbaraga zidasanzwe z'ibikorwa bya gisirikare byo kurwanya umutwe igihe twara gisirikare muri Congo turibaze niba nta ruhare rusiguye cyangwa rutaziguye u Rwanda rwagize muri ibyo bikorwa bya gisirikare murakoze wavuze ngo hari igihe kizagera ngo ufate icyemezo cyo kugira mu Rwanda ko bashobora gusubira kuri Uganda ni ryari Uganda izabanza ikeneye ibibazo byayo byose by'u Rwanda cyangwa se hari ibyo izagenda none ufata umwanzuro So far, what you do see is a state of readiness. What is not really specifically, what aspects are we likely to see in the infrastructure or otherwise change in the coming months? And what's the government's expectations on the impact of children on the economy, either monetary or otherwise? Yes, children will be taking place in June 2020 and we are preparing for it. We have various committees working on various components, including infrastructure, including the content, including protocol, including accommodation. So we have committees working on those various aspects. And we have still 6 months to go, and we think we'll be ready by that time or before that time. And Chokan will definitely have a positive impact on our economy when you bring in such a big number of visitors. There is even starting with the accommodation sector, the hotels which you
want to receive all these visitors, including the transport sector. These visitors, we need to go around and to pay for taxes and passes. So there will be a positive impact on our economy, definitely. But beyond that, we expect also Rwanda to benefit from the substance of the conference itself when it comes to the issues which will be discussed, about the themes which will be discussed, including the youth, including trade, including environment and climate change, and many others. We are going to give our contribution to the discussions, but we also expect that the decision that should be taken by the conference, which should be implemented by member states, including the one who have a long-term impact on our economies and on the well-being of our populations. So we are preparing for freedom. We have put in place various mechanisms to get ready on these various aspects, and we expect positive impact economically and for the long term, according to the outcome of the conference, outcomes which are related to various topics which will be discussed. And such a conference is also an opportunity for businesses to connect and eventually sign some deals, and we expect that to happen as well. Fresh FM, ibikorwa bya gisirikare bikorwa mu burasirazuba bwa Congo bikorwa n'ingabo za Congo. Ngira ngo uruhare rwacu twebwe no kwakira ababa bafashwe cyangwa se imiryango ikomoka kuri abo ngabo baba bari muri icyo bikorwa by'iriya mitwe itwara gisirikare, ariko birakorwa n'ingabo za Congo na zifite ubushobozi buhagije kandi zagaragaje ko zishoboye gukiza zamaze kugeraho. Ntabwo hari u Rwanda mu biyobora n'ibikorwa bya gisirikare ku birebana n'u Rwanda na Uganda. Mugihe bisubiremo, twagiye inama Abanyarwanda ko bagabanya ingendo zabo muri Uganda kubera ubutifuzi yatangiye kubarekura. Tubizera ko bizakomeza. Icyo gihe rero niyo bikomeje, icyatumye hatangwa izo nama kikava ko rwose twiteguye kongera kubwira Abanyarwanda ko nta kibazo kiriho ko umuntu ashobora kujya muri Uganda mu mudendezo, ko nta mpungenge ziriho ku buzima bwabo. Ni ryari bizatumwa ku bikorwa by'ibikurikira biriya byakozwe uyu munsi wa makumyabiri n'icyenda, kuko hari abandi benshi bagifunze. Ni gufungurwa bose, tuzakomeza kuganira natwe uko tuzatubibona. Tuzakora ibitureba, cyane cyane ibijyanye no kubwira Abanyarwanda ko noneho umutekano wabo nta kibazo uteye, ko bashobora kujya muri Uganda mu mudendezo, ko ubucuruzi bushobora gukorwa, ibicuruzwa bikagenda bikanaza, ariko kandi n'abantu ngabo bimurije ibikorwa bakaba babikora, twizeye ko nta ngorane bari bibigiremo. Tuzabikora, ariko ryari bizaturuka ku bigiye gukurikira kiriya gikorwa cyatangiye ku munsi kuri mirongo icyenda n'enye kugeza ku kwezi. Umuryango wa West African Community, ibihugu ugizwe n'ibihugu birenze bitatu. Ibihugu bigize umuryango nk'uyu nguyu, hari igihe kizajya kibaho wenda hariho ibibazo birashoboka, niyo mpamvuze Rwanda, Uganda, Burundi, ariko ni umuryango w'icyoheraho rero kugira ngo ibihugu bikorane birebe uburyo byakubaka imikoranire, ubukungu butere imbere n'ibindi. Muri iyo nzira hari igihe bibaho ko abantu bajya ari byo batumvikanaho n'ibijyanye n'ubucuruzi. Ntabwo navuga ibibazo byabaye hagati y'ibihugu bitari bigiye mwavuze ariko bishingiye ku bucuruzi, ni nayo bikabaho, ariko
uriya muryango ukavuga ibyo kuganiramo kugira ngo bibe byakemuka. Hari ibibazo by'u Rwanda n'Uganda bagiye banabisoma, aho na Uganda yavugaga ko bahombye amafaranga menshi ashingiye ku bucuruzi bwadidi hagati y'ibihugu byombi. Iyo ni ingaruka imwe y'ibirebana n'ubukungu. Ingaruka nizo zabayeho, niba nta bucuruzi bugaragaye muri nta rujya n'uruza rw'abantu cyangwa se rw'ibintu hagati y'u Rwanda n'u Burundi, birumvikana ko bigira ingaruka ku gihugu kimwe cyangwa ikindi, cyangwa se bombi zikaba zabo ariko mu buryo butandukanye. Ntabwo navuga ko umuryango ubwawo nka East African Community waba waradindiye umukuru kubera bene ibibazo, kuko ibi byabaga muri iki gihe ariko nta n'ubwo ari byo byonyine, kandi birashoboka ko n'imbere tuzajya duhura n'ibindi, ariko umuryango icyo ubereyeho mu gukemura bene ibyo bibazo mu gihe byabonetse. Ariko ubundi twari kwiye kutaboneka, kuko icyari kwiye kuba ahubwo ni ugushyira imbere ibikorwa byose biba byo kuvana imbogamizi mu birebana n'ubucuruzi, urujya n'uruza rw'abantu, ubukungu n'ibindi, kandi hari intambwe yari yaratewe. Ibigibi byabaga muri iyi minsi navuga ko ari ibintu byagombye kuba byitezwe uko byaba rimwe na rimwe mu mibereho y'ibihugu no mu mibanire yabyo. Byanze bikunze bigira ingaruka, kuko mu gihe abantu bari mu makimbirane nk'ariya ubundi hari byinshi biba byaradindiye bidindira, kandi byashoboraga kuba byarakozwe bikagirira n'akamaro ku baturage b'ibihugu. Maze imishinga yari iri mu mubara wa ruguru iza kuba yashyizwe mu bikorwa ubu ngubu kugira ngo ubukungu bwacu bwateye imbere. Muri rimwe igihe turiho igihombo ugakire ugereranyije n'ibyo wari usanzwe ubona, ariko ntukire mu byo washoboraga kuba wabona iyo uza kuba wakoze ibikorwa ibi ngibi. Aho tugomba kureba rero ni ukunareba atari ukuvuga gusa ngo ibyari bisanzwe, ahubwo ni ukureba amahirwe tuba dufite yo kugira ibindi dukora kugira ngo ubukungu bwacu bukomeze butere imbere. Byanze bikunze rero iyo bidakorana neza, bitabanye neza, iyo ku mipaka nta rujya n'uruza rw'ibintu n'iki, ibihugu ubukungu buradindira, bushobora gusubira inyuma, bushobora kudindira aho bwari buri, ariko igikomeye nuko haba habuze no gufata amahirwe yo kugira ngo noneho dukorane bwa bukungu tuteze imbere. Mu buryo bw'imibare ntabwo nababwira ngo ibibazo byahombeje ubukungu ku buryo bungana gutya, ariko birumvikana ko ubukungu buba bwadindiye iyo bihugu bitakoranye neza. Ibyo ari byo byose haba hari amahirwe aba atakoreshejwe neza kugira ngo bwa bukungu dukomeze tuteze imbere. Ngira ngo ibibazo byari ibyo bafate ibindi bitatu bya none niba bikiriho fate hari imbere. Honorable Minister, you mentioned that government only advised citizens not to travel to Uganda because of the... Sorry, like only to the road travelers, because we've seen people use their transport to go to Uganda and back, especially in the previous festive season. So, isn't this a contradiction? And also, like, what does this mean? Does this mean the trouble is only facing the road travelers, or all Ugandans going to Uganda? Thank you. Do you know how many have been traveled by air to go to Uganda? I don't know many, but I know some who have traveled. Yes, I know some as well, because officials from government of Rwanda used to travel there for meetings and conferences and for those bilateral used to have. But that's it. We have issued a travel advisory for Rwanda to be cautious because the security was not shown on the other side. But we have not prevented everyone not to cross Uganda because we used to go there as a senior official as well. Or official of government used to travel there. Nitwa Simeon Muhumuza, kurera One Nation Radio. Muri iyi minsi isoza umwaka, umukuru w'igihugu cy'u Burundi Pierre Nkurunziza yavuze ko u Rwanda rwabangamiye umutekano warwo, anavuga ko ari ingabo z'u Rwanda
ariko mu Rwanda nta byinshi mwabitangajeho ariko nanone ubwo icyo ngarukaho kibanze ese nkuko wenda ngo turi mu nzira mwabivuze y'Ubugande kuganira kugira ngo murebe uburyo umubano wagaruka ariko se ku Burundi haba hari ibiganiro wenda byatangiye se hari ibiteganywa gutangira kugira ngo wenda umubano nawo wabo mu gutaramira nk'Ubugande ariko wongere umere neza murakoze nayo nabivuze kandi ntabwo Rwanda tubivuga ntabwo ari Rwanda rufite umutekano muke mu gihugu cy'Uburundi ntabwo nabikoze bivuze bituruka mu Rwanda bigamije kunganya umutekano mu Burundi nabivuze ibyerekeye kuba twaganira rwose intego yacu ni ukubana neza n'ibihugu byose amahoro kandi tukajya hirya y'amahoro tukubaka n'ubutwererane bugamije iterambere ry'ibihugu byacu ndetse n'iby'abaturage babigize ubundi iyo nta buganiro wenyine twebwe na genda rimwe tugiye dufunga tugiye ko tudashaka kuganira mu Burundi ariko igihe nabuze aho biteguye rwose twebwe nta kibazo byadutera